ibihe byiza mwese mukurije BTN TV aho muherereye hose karera waramutse neza waramutse meze gute meze bon meze neza umeze neza ugisibo cyarangiye kare bimwe bajyaga wi ntago ndimo ndaryumva okay harimo akantu nyine kama kakadodane kumucere harimo akadodane ariko naga harimo akantu kagacerika eh ubundi full charge ejo mwagize izere ko mwagize umunsi mwiza ya twagize umunsi mwiza amategeko n'amabwiriza wagiye ntago ushaka ko kumenya magingo ya nitwa kare akayura witwa Latifa nitwa Latifa uwe uri umutumirwe yego ndu munyamakuru yego umunsi wejo wahoranye no kwirinda n'ingamba zo kwinda icyorezo cya COVID-19 wagenze gute wawugeranya gute n'umwaka ushize sha nta umunyamakuru ngo sha oh yeah well it's like nta na hamwe bihuriye biratandukanye igihumbi ku ijana mu minsi yabanje wajya gukundagara nko mu minsi itatu tayeri ameze nabi abantu tudi bikwembe n'amabubu n'amabaze ariko wambara ukajya he nabonye bakeya ku status yanjye bavuga bati twebwe n'undi twakoresheje myenda tuzayambara mu rugo twishimane n'imiryango yacu ariko ku bantu bandi bavuga bati se nta mpamvu yo guspending ayo mafaranga cyangwa gutakaza amafaranga mu gihe mfite nanone ibindi bintu bigize gute bindaje ishinga ariko ejo abantu benshi nagiye nabashije kurunguka hanze ku muhanda mbona nta muntu wambaye ikanzu nta muntu uri gushyashyana ngo bazamutse abantu ngo bagiye igitunguru cyangwa ngo bagiye ibinyanya bahashye bike bari gukoresha mu rugo kuko ntabakizi bari bafite ikindi wari umunsi usanzwe abatuwe bateka kare bacishije batinze kuko avuga bati n'ubundi ntaho bari buge nta n'abashyitsi bari buze it was just a normal day ngo byabaye hari ingamba zo kwirinda nta bantu batemerewe gusura batemeye guterana hagomba gushyirwamo izo ntera byose byarabaye rero bituma umunsi wanyu nta kundi ntibivunaho yonyine pasika yabaye harimo kwiga COVID-19 yego nabo ntabwo bagize nuko byagombye nzi none abana bari buzabatezwe kuri za pasika n'ibindi ubu ngubu ibyo abigiye mu batizo byarangiye batabatijwe nibyo nkunda kuvuga turi mu bihe bidasanzwe n'impamvu ibintu byose bigomba gukorwa mu buryo budasanzwe ariko nikuraho ku munsi wabaye ntibinavanaho kuri ino musari konje nikuraho ku munsi ari konje ntibikuraho ko Irene magingo aya ngaya atameze neza kubera ibyari ejo ibyo byose rero nibigenda bihura ahubwo ikindi kintu natekerejeho mu gitondo byo ndatekereje ndi kumwe mbyuka wiyumvira radio mbere kuza mu kazi wumva ko ibintu byari abaturage babaza niba uyu munsi ni konje abantu bakibaza niba ari konje hari abantu bananiwe bashaka konje hari abantu bari muri guma mu rugo bamaze ukwezi kwa kane kose bamaze ibyumweru bibiri basubiye bari gusaba se ni konje hari akazi well kaba gakomeye ubu keneye weekend gusa yari weekend prolonge simanye yuko nubundi kwa mbere ari cyahinda muri cyagiye abantu bavuga ati cyo koze za konje zose baduhagaze ngo twifuzaga bahita bazikuraho ni ukuri nk'abandi bakagukonje y'umwaka ikimwe kimwe kiraje baragikoze bahita ikonje muduhe konje muduhe ibyo ni byo uvuga ngo ibi ngibi rero ngo umwana w'umuntu ntazabishobora byanze bikunze iyo konje cyo yatuyikeneye ngira ngo rero twizeye ko mumeze neza namwe ho muri hose bw'abasilamu tubifurije umunsi mwiza n'ubundi nkeka ko ugikomeza n'uyu munsi ko ino konti n'ubundi ni yanyu uwo munsi muyenjoyinga kabisa hanyuma tufite Jean-Marie turaza kwakira Jean-Marie ngana kweri Jean-Marie Vianney tuganira ku bintu bigiye bitandukanye by'amategeko byanga bikunze ibi iyo yageze hano cyangwa se iyo turi kumwe hano mu byo tuvuga byose biba bijyanye n'abacukura amabuye y'agaciro ariko n'amategeko muri rusange mukarenga mukamubaza n'ibibazo wenda bitagize ziko kuko ari umunyamategeko ntiwamubwira ati imperekeza yanjye ntiyangezeho ngo yange kubura ikintu akubwira wamubwira uti bampaye letre idasinye ngo bure kujya kubwira ati nta kontra tumaze amezi angahe tudafite kontra atari ko uburyo uburenganzira bwawe n'ubu ngira ngo rero adufasha umunsi ku wundi kumenya ibijyanye n'amategeko hagati y'abakoresha ndetse n'abakozi muri rusange ariko hagati aho rero ikiganiro cyo kirakomeza mbere yuko tumwa kira uribuka yuko mu kwezi kwa kane nyine kwezi kuva mu kwezi kwa gatatu gusa no kurangira yaje gahunda yitwa guma mu rugo yo kutagira umuntu n'umwe uva mu rugo keretse abaganga abapolisi abanyamakuru urumva n'abandi batanga serivisi nyine za ngombwa abacuruza ibiribwa bacuruza ibiribwa ab'imyenda baba babaye bahagaze imyenda abakora ibindi bikorwa bitandukanye baba bahagaze isogisi cyarambawe muri
Muri mu rugo se biyambariye amasogisi mu rugo urumva ubwo rero muri icyo gihe byarakomeje bigera mu kwezi kwa kane kose bitangirana nuko ibisa nkaho bitangira nuko kwezi kwa gatanu yego ukwezi kwa kane hari abacuruzi bamwe bafite ibicuruzwa byabo mu maduka agiye atandukanye hari amaduka saa yabo buriye barakodesha abantu bose bakora muri aya maduka buriya benshi saa yabo ubwo rero benshi bajye bagaragaza uburyo banyira amaduka cyangwa se banyira amazu babishyuje kandi batarimo barakora kwezi kwa kane bakavuga tuti nta no kutwihanganira ukwezi kwa gatanu ikurarangira yego Mu cyumweru cya kabiri ati twishyura ubukode bw'ukwezi kwa kane ati ubundi baba barishyuye mu kwezi kwa gatatu twishyura ukwezi kwa kane abacuruzi bakabibonamo ni kwa kwezi yagumye mu rugo ni kwa kwezi atakoze yari ari mu rugo bakabibonamo nkaho bo muri icyo gihe ubundi murashaka bati muri icyo gihe bo ntibari baragumye mu rugo niba bo amafaranga niba kuguma mu rugo byavuze yuko ibyo wakoraga biguha amafaranga ntibikiri kuyaguha fata urugero niba watwaraga moto ariho wakoraga amafaranga niba ugumye mu rugo ntibikiri mu gihe noneho tuvuge mu gihe tuvuge dufata urugero wenda ku bacuruzi reka tureke kujya kuri moto dufate ku bacuruzi niba nacuruzaga imyenda muri kwa kwezi kwa kane niba kuyicuruza nibyo byampaga amafaranga hanyuma nawe ni wakodeshaga iyo nzu nakoreragamo ibyaguhaga amafaranga n'amafaranga naguhaga bivuze ko wowe mu kwezi kwa kane ni nkaho wagumye gukora niba ushaka ko nkwishyura yego ushaka ko wagumye gukora ushaka ko nkwishyura ariko ngewe sinigeze ibyo rero abaturage bonamo imbogamizi reka tunyarukire mu karere ka Musanze turebeho abaturage bavuga yuko bishyujwe isoko rinini ry'akarere none n'akarere ni isoko ry'akarere akarere ko kakabaye kababera umubyeyi kakavuga bati ntabwo mwakoze cyangwa se ntabwo mwinjiza amafaranga ariko niko kaje kwisuka kuvuga akarere karabihakana ariko kakavuga ati twabishyije kimwe cya kabiri ntabwo twabishyije reka dukurikire ariko mu gusoza gati ariko ni icya kabiri twabishyije reka dukurikire inkuru turagaruka tubiganiraho namwe mutubwira muti birakwiye kuri akwezi kwa kane wenda kwa gatatu impamvu tutakuvuga hari abari bamaze kukwishyura bitewe n'amatariki nyine lockdown yabereye ariko rero kwa kane babakoze mu cya kabiri cyako cyari cyanarenze hari abari bayabonye kose twaragufunze nta muntu tugaruka mu kwa gatatu tariki enye ubwo rero niba ushaka ko bakwishyura ubukode bivuze ko muri ya gahunda mu rugo warakoraga twumve tugaruke mu kanya Aba bacuruzi bakorera mu isoko rinini ry'akarere ka Musanze rizwi nka Goyiko baravuga ko barimo kwishyurwa amafaranga menshi y'ubukode adahwanye n'iminsi bakoze dore ko ngo hari igihe bamaze badakora kubera gahunda yaguma mu rugo ariko ngo barimo kwishyurwa n'iminsi batakoraga aho bavuga ko hari akarengane nk'uko aba bacuruzi babisobanura gusa abo twaganiriye ntibashatse kutugaragaza imyirondoro yabo kubera impamvu z'umutekano wabo twebwe ikibazo twagize nk'abacuruzi twasize tujya kugenda ku itariki 20 mu mwezi kwa gatatu twase dusoza ukwezi kose kwa gatatu ukwezi kwa gatatu tuwukoramo iminsi 21 urumva ku mucuruzi icyo kiba ari ikintu gikomeye hari amafaranga yacu twasizemo tutakoreye iminsi 9 yose ikibazo rero twagize abayobozi bahise baza uwo munsi ku tariki 19 batuvuga ko tugomba gusura ukwezi kwa gatanu bahuye n'akarengane kuko bakimara kuduhamagara ko bafunguye deje we yanyuze mu isoko avuga ngo abacuruzi bose ngo basabwe kwishyura ngo batakwishyura ngo ejo bugaca badufungiye noneho njye nabajije deje ngutya imbona nk'ubone ndamwagana nyakubaha deje turishyura ukuye kwezi kubona ko tuherukamo no mu kwa gatatu aravuga ati musabwe kwishyura ukwezi kwa gatanu ese twaragukoze mufate iminsi y'ukwezi kwa gatatu turimo mudufitiye nimurangiza muvonemo iminsi 6 dufunguye aha ngaha ariyo mutwishyuza ndamubwira nti sitonde mwayi gahunda yaguma mu rugo ko twari turi mu rugo hari uwakandagiye mu iri soko abaravuze ngo uwumva ko adashoboye kwishyura agomba gusohoka mu isoko cyangwa agasubira mu karere ka kamuzanye ikibazo dufite muri rusange dusangiye ni iminsi bari kutwishyuza tutigeze dukora aba bacuruzi barasaba ko ubuyobozi bw'iri soko bwakwicara bukareba neza iminsi bakoze akaba ariyo bubishyuza ikindi kandi ngo bakajya bahabwa agaciro ndetse bakamenyeshwa kare ibyemezo bibareba biba byafashwe aho kugira ngo bibiture hejuru nuko batwishyuza imiti twakoze bahereye ku yacu twasize twishyuye ntituyikoremo rwose mutuvuganire tujye duhabwa n'agaciro kandi nimba ari ibintu bitugenewe babitumenyeshe kandi neza kuko hari igihe kinini cyane kijya kiba hajya haba inama
ukundi mwanzuro bwa turi kuyimenyeshwa nago bitunejeje iyo baje ikibazo batavuga ngo niba ndashobaye gwa ikosoka ico dushaka rero n'ukugira ngo mutuvuganire noneho babare imisi tubarimo abari yo tubishura kuruta uko batwishuza imisi tutakoze bwose mutuvuganire kuko nta hantu tufite tubariza ubuyobozi bisoko turababaza bakatubwira uko biboneye nta nubwo bashaka no kutwumva mbese umucuruzi arimo nk'umuntu udahabwa agaciro mu mirimo akora Murengera Alexine umuyobozi mukuru w'isoko rya Goyiko Musanze avuga ko abacururiza muri isoko barimo kwishyurwa amafaranga y'ubukode bitewe naho bakorera dore ko ngabakorera mu nzu ya mbere n'iya kabiri bishyurwa ubukode 100% n'abakorera mu nzu zikurikiyeho ngo bakishyurwa kimwe cya kabiri cyayo bari basanzwe bishyura abari kwishyura 100% ni abo munini vo ya mbere n'iya kabiri kuko ho yakoze iminsi yose kubera yuko urwego rw'akarere Task Force ya karere ishinzwe kurwanya COVID yadusuye igasanga bo nta muvoma nyinshi ziri muri izo nivo bikibemerera gukora iminsi yose ari nayo mpamvu turi kubishyuza 100% naho muri gatatu nivo ya gatatu kane gatanu bari kwishyura 50% by'ubukode bari basanzwe bishyura kubera yuko batakoze iminsi yose bubahiriza yahame nahoze mvuga ya 50%. Ku bijyanye n'uko abacuruzi bari bishyuye ukwezi kwa gatatu kose nyuma gahunda yigoma mu rugo igatangira basigaje iminsi 9 kandi iminsi ikaba itari kuvanwa mu yo bagomba kwishyura uyu muyobozi w'isoko turuko yibisobanuye ku bijyanye na iminsi 9 batakoze mu kwezi kwa gatatu twumvikanye na komite yabo ihagarariye abacuruzi bakoreramo hano ko ukwezi kwa kane batazakwishyura kuko batakoze noneho ariko nitwakwirengagiza ko muri uko kwezi ibintu by'abacuruzi byarimo hano muri Goyiko byarindwaga yakaba ari serivisi twabahaye kuko nkuko nayimaze kubivuga ukwezi kwa kane nta kintu bishyuye uro twumvikanye na komite ibahagarariye ko izo sharije z'ukwezi kwa kane twagize kubera kubacungira ibintu gucunga umutekano w'inyubako ko izo serivisi twabahaye zahingana n'iyo minsi 9 y'ukwezi kwa gatatu batakoze nk'uko imibare itangwa n'ubuyobozi bw'iri soko rinini rya Musanzwe rizwi nka Goyiko ibigaragaza ngo iri soko rikoreramo abacuruzi banini n'abaciriritse bagera ku 200,000 ku buryo ngo ku munsi rishobora kuremwa n'abantu basaga 220,000 Gaston Nirembere BTN TV mu karere ka Musanze Tumushimire rero Gaston ngira ngo Latifa uko bimeze hari ikindi kintu numvisemo ayabo basize bamu kwa gatatu arayo basizemo y'ukwezi kwa gatatu atarigeze arangiza bavuga bati byibuze niba yakoreye nubwo ngo ayo bavuga ngo le 20 bari bamaze kwishyura ukwezi kwa gatatu harayo basizemo kuva ku tariki ya 21 kugera kuri 23 nimwe z'ukwezi kwa gatatu impamvu rero batanga amafaranga ubundi ni iyi impamvu batanga amafaranga nuko bari bukoreremo no bakunguka yego e no bagomba kuba rero bagira icyo batanga mu gihe batari gukoreramo noneho ikintu kinababaje ntabwo ari isoko ry'umuntu ku giti cye umuntu ku giti cye akafata ibyemezo ati akavuga ati niri yanjye ndimo ndahomba yashobora no kuvuga ati nanjye ndi guhomba ashobora kuba ati hari amafaranga nanjye banki ndi kwishyura ashobora kuba ati umuryango wanjye ukeneye kubaho nanjye ariko noneho ni nk'umupangaye personnel hariho niyo mpamvu rwabuze igice niyo mpamvu twabuze ayo ducira n'ayo tumira ku kibazo cy'abapangaye biratandukanye abantu baze no kubyitira uyu ni akarere akarere kagira ingengo y'imari umupangaye n'umuntu ahantu ryama n'iki umuntu yagiye nza bari yafite iyo nyatwa imbere n'inyuma ari mu amafaranga Nubwo ngo afite umuryango uriyo mpamvu rwabuze igice ariko ku bijyanye n'isoko ry'akarere akarere kakabere ko kabashyiramo imiyaga kavuga bati nayo ubwayo yaremeye asonera abantu nta mabanki niho hantu tutumvaga ibintu by'imiyaga bidashobora kubaho cyane cyane ku itariki yo kwishyura niba banki zarasoniye abantu bakavuga ati Rwanda Revenue niyirukansa abantu bakenze uku kwezi reka tugufate tuzakongera inyuma niba waburaga ameza 8 ngo urangize inguzanyo yawe reka niba uzasoze mu kwa 12 bizafate n'ukwezi kwa mbere k'umwaka utaha aha rero isoko naryo ryagombaga gukora ikintu nk'icyo ngicyo
cyangwa se no gusonera birashoboka yeah no gusonera birashoboka none se ntago wabonye yuko hari abantu bagiye basonera abandi mu gihe nabamwe mu bayobozi bo mu nzego za leta bavuze bati uku kwezi kwa kandi turaguhebye hari n'inyubako zavuze ati reka tubakubite noneho amezi abiri mu mwongere mukore nka comeback cyangwa se musubire mu buzima kwa ubuzima bugaruke tutabishyuze kuko aho kugira ngo utwo n'ubundi abakiriya ntibaraba benshi kuko abaguzi banyu nabo bavuye birirwaga mu rugo nta faranga afite nta uri bujye gufata amafaranga ngo urabizi ko amaduka y'imyenda yese afitangira gufungura nta muntu wari kubyuka ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatanu igihe gahunda abantu basubiraga gukora cyase kugenda ngo hitajya kugura umwenda oya arabandashake ayo kugura ya nyenda ashaka imyenda nana yabona n'amafaranga asanga umwenda ntabwo ari mu byihutirwa ya banzishuri iyo nzu wenda cyangwa ashaka nibyo kurya nanyuze ku muvandimwe hano ruguru ndamubaza se bimeze gute abacuruzi twabati kugeza amasaha nta muntu uraza tawe rero nta waje yego gufungura nyine ngo tube turimo kugira ngo imyenda yinjire makayaga nawe yaje kumbwira ko bimwe baramwishyuza amafaranga yinzu so nta kintu rero ubusayidi y'umuntu nta hantu umufashije ubumukubitiye mukagunira mukagona nka bimwe ariko rero ibingibi ntibyakagize gute ntibyagakwiye kubaho kubera yuko aha no tuvuga ngo ubu muntu n'ubundi bwakaje urumva none kongera ukarengera ati ntabwo twabishyuje igice sinkeka ko karere ka Musanze kenda gupfa cyane ku buryo kashitangiye kwishyuza abaturage bataramara mu kwezi mu mirimo kandi abaturage ba Musanze akarere ka Musanze n'uturere twose bagira ingengo y'imari yewe yanashira yewe bagira ikindi kibazo ariko akarere niko kareberera abaturage none niko kakagombye ibi ngibi bimeze nko kuba uba mu rugo ku babyeyi bawe ariko bakajya bakwishyuza inzu okay niba tugira nakufasha ya misiti ugira ufasha nka muzehe akaba ari kuvuga ati wanze gutanga ku kwezi kandi uko barayatanze ikindi akarere ahubwo nako kagombye kuba umufatanye iko cyangwa se umuvugizi w'abaturage w'abandi bakorera n'ahandi hano mu yandi maduka no mu yandi masoko yabarwiyemezemero cyangwa se abantu ku giti cyabo kabafasha kumbihe muti abantu murabona gahunda ibintu ukuntu byageze ingaruka zabagezeho n'ubuzageze no nabo zabagezeho mu bihanganire bakareba n'uburyo ibintu bishobora kuzakomeza mbere ariko atabaye kubanza kuba umuntu utwo abonye twose ahita ajya kutwishyura ku buryo ashobora no kuvamo bifite kurangira kubera yanahomba kuko yavuze ati amafaranga ikintu afasha ngo ni isuku ni umutekano ni ugucunga isoko ariko se iryo soko muri gucunga mu kwa kane barikoreyemo abarumvise gato ko tubwiye abantu bashobora kuba bakora muri ya soko bose abantu bose amafaranga bazishyura niyo yagiye gukora ayo masuku niyo yagiye gucunga umutekano ngira ngo akarere ahubwo uturere twose nta nubwo tuvuga kariya gusa twakombye gufata iya mbere ahubwo gufasha abaturage na mu yandi masoko kuba bakumvikana bati ukwezi kwa kane turabizira tifa turakubahebe ewa bashobora no ariko bakabaha igihe bagatinze bakabaha igihe bakaba babishyira no mu byiciro ariko kuwa gatanu ko ntikurarangira utangiye kwishyuza abantu nkeka ko ari ibintu bitari byo ngira ngo twavugaho abangaba n'ubundi babahagarariye n'andi masoko yose agiye atandukanye ibyo rero ntago biri i Musanze mu biri n'ahandi agiye atandukanye wumva hari inkuru ndi muzasoma ejo abaturage bavuga bati natwe baratwishyuje batwishyuje amafaranga agera nyine y'igihe twaba twarakoreye muno soko kandi tutarageze gute tutaracuruje abantu bari barimo bigera rero bigera gute bituma umuntu avuga ati wa mugani ufite kuyishura ariko bikarangira n'ubundi rya soko urivuyemo kuko baravuga bati nimwishyure amafaranga yose nayo narakabonye mu kwezi kwa gatanu bizarangira n'uko gatanu kunsize nsigarana igishoro gusa bamwe barakubwira ko baje bagasanga ibintu byabo byarangiritse birasaba ko bongera bagasana urumva inge nubango izi ngaruka za COVID-19 ntidushaka kuzishyira ku muntu umwe twese tugombe tuzigabane ni kugabana igihombo ni kugabana igihombo twese ngira ngo nibyo twavuga kuri iyo nkuru gusa amakuru wamenye amashya mbere y'uko wenda tunasoza tukakira Jean Marie icyo wamenya ni uko ku munsi w'ejo imibare yarongeye imibare y'abakira yego yarongeye ikipe y'abakira yarongeye itsinda ikipe y'abagera gute y'abarwayi yarimeze bite ku munsi w'ejo tariki 24 hagaragaye abarwayi babiri bonyine ba COVID-19 bituma bava kuri 125 bajya kuri 127
mu barwayi bose ariko abakire no biyongereho 10 bahita bava kuri 227 baba 337 bivuze yuko dusigaranye abarwayi 90 bonyine bakiri mu bitaro nubwo abakiri kwitabwaho n'abaganga ni 90 bonyine 90 bonyine muri make mu Rwanda dufite abarwayi 90 ba covid 19 nuko ngiyewe mba numva nshaka kubyumva nabyo bango dufite abarwayi 300 na oya 90 nkuko magingo aya bushinwa bufite abarwayi 72 bamirangirahe ebageze muri 70 uvuye ku 82 jo kuzashidukarize rero ritereruka yaramaze gutsindi indwara ko etrea bari mu bantu bakijije covid vuba cyane meruka bafite abarwayi zero uretse ko batabe bafite n'imibare biri hejuru cyane ngibyo ibindi kuri covid 19 Fabiola arahabaye uretse ko no makuru sasa tubigarukaho ngira ngo reka duse nk'abahinira hano tugaruke twakira Jean-Marie okay.